Hello, bimeze bite rero? Agashya mbazanye rero, hari ukuntu abantu babeshya iki Airtel Imagine nayo ishobora gufotora ndetse ikeditinga ifoto neza. Urabona iyo foto yawe iri muri screen, iyi foto yafotowe na Airtel Imagine kandi nta niyo ya editings. Rero ngiye kukwereka steps kugira ngo nawe ujye editinga amafoto yawe abantu batagusika ngo mbese ngo aya mfite phone ya 4, sibyo? Iki nagusaba niba uri ugeze kuri ino channel kabisa, kora subscribe, sharing kugira ngo tujye tugenda turi kumwe kandi dukora ibintu bisukuye. Ubu ngubu rero twagiye ugiye gukurikira neza kamwe ku kandi, nta kintu ugomba kugucika kugira ngo nawe ujye editinga amafoto yawe, wakeditinga video, mbese byose kugira ngo ubikora kandi udasabye ubundi bufasha. Ubu twagiye ukurikirane kamwe ku kandi. Icyambere, kugira ngo ifoto uyikore neza usabwa application ebyiri zonyine. Uraza hano muri Play Store nk'ibisanzwe ahantu ukora application, ze muri search shaka application yitwa UCut, murayibona ahangaha, ni iyi ngiyi UCut, ni iyi ngiyi. Njyewe rero kuko nyifite sindi ayibuye install. Igihe utayifite uraza ukemeza ahantu handitse install nk'ahangaha, wenda nk'iyi Bible app right nayo ifite na install, nawe niho zaza iyi application uzayiinstall. Nurangiza uze ushaka indi application, iyo ndabizi musanzwe muyizi, yitwa Snapchat. Snapchat nayo mu kweditinga amafoto yacu nayo ushobora kuyifashisha, uze nayo uyinstall. Nayo ndayifite ngewe, ubu ngubu ndayifite, dore ini installed, ahangaha ni installed. So nurangiza uzaza nushaka uzabanza ufotore ifoto yawe, cyangwa se uyishake muri album ushaka kweditinga. Wenda urugero reka turebe nk'ubu ngubu, ndebe nk'ifoto nshaka kweditinga. Zahangaha muri kamera, wenda reka neditinge iyi ngiyi, siko bimeze. Reka neditinge iyi ngiyi. Ndaza ahangaha muri application yacu yitwa UCut, iyi pressingeho. Numara kuyipressinga uzaza hano handitse hari akamenyetso ko guteranya, ukemezeho new project, uhemeze. Uze hano kuri foto, ushaka ya foto yawe ushaka kweditinga. Ya foto yawe ushaka kweditinga ni iyi ngiyi, ndakeka iyi ngiyi. Nurangiza uza ahangaha handitse filter, adjust, then uze handitse curve. Urabona ahangaha nshatse nongera brightness, ariko ahangaha ugenda ushyira mu rugero bitewe n'ukuntu iyo foto ushaka kwibana. Kazana hano no kuri blue, ukaba wagira icyo wongeraho. Red nayo ni uko nguko, murabona red ni uko nguko, nayo ukongera kandi ukajuza ukongera bitewe n'uko ushaka kweditinga pic yawe. Murabibona neza, ni uko nguko bigenda. Maybe ururangije rero uraza nanone, waba ushaka nko kuyandikaho ku foto yawe, urugero reka nandikeho Pro Studio, ukabyandikaho. Hano hari kara cyangwa se gushaka ko amagambo aba yes. Ahangaha hari amabara, naho uraza ugahitamo. Urangije uraza hano kuri save, ugasevinga. Nizere ko kabisa muri kugenda mukurikirana buri kamwe kose ndi kubereka, kubera ko ntagira ikigucika, ubwo ngubwo birakureba, siko bimeze. Akamwe kose ugakurikirane neza kugira ngo nawe ube editinga amafoto yawe.
ukaza ka kantu karangiye twasevingaga, ukaza hano kuri UCAT uhita ukabona ukakemeza. Murabona ko kaje ari nka video, urakakorozinga ubundi ukajya screenshot mbona yamaze kwijya. Noneho kaza kuri application nanone yacu yitwa Snapchat ukayipressingaho. Wamara kuyipressingaho uraza ugakanda ahangaha, wamara kuhakanda ukaza ahantu handitse camera roll, ugahita ubona ya foto wa screenshotinze, ukayipressinga ukameza ahantu handitse add lens. Nahangaha ukaza ukagenda uhitamo kabisa bitewe na kala ukunda. Murabona ko iyi foto yacu ari nziza kabisa. Ukaza kuri save, ukapressinga, ukemeza hano handitse memories and camera roll. Urabona ko byabaye kabisa. Ifoto yacu nziza cyane, murayibona. So thank you. Cyo nababwira rero kabisa, kora subscribe nk'uko twabyumvikanyeho, kuko ngukoreye umuti nawe ubundi editing ifoto yawe ndetse na video mu gihe ubikunda, nayo ushobora kumbaza nkakubwira uburyo wakora editing video yawe, then ibintu bikabaho uburyo